amavuta, arongera akakugarurira itoto, hanyuma nanone akanakosora ibyangiritse ku ruhu rwawe. Oil skin nayo irakora, nayo akoraho. Ndabanereka ngerageze ndebe. Nzajya mbubwira ibintu nanjye mfitiye gihamya. Mfite oil skin kandi iri sensible. Hahandi nshobora gushyiraho akantu bitakundana ijoro rimwe mba nagize ibihere. Nanyije fata risque ndavuga nti rero reka nyikoreshe iyi vitamin C ndebe nzababwira ibintu koko mfitiye gihamya. Ikaze ku mubyeyi magazine. Niba uri mushya hano tuguhaye ikaze. Nibahizi umutetsi ride niba utarakora subscribe ikononaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe amavuta meza agezweho, amavuta afitiye akamaro uruhu rwacu kugira ngo ruse neza aho rwangiritse hongere habe hazima. Mbese hahandi umuntu akona akavuga ati urasa neza, uri kwisiga iki, uri kurya iki, uri gukoresha iki? Rero niyo mpamvu nayabazaniye. Ikindi kandi impamvu nazanye aya mavuta ni uko hari benshi bagiye bayambaza bakambwira bati ese uzaturebera aya mavuta ameze gutya na gutya, hari nabaga ntazi ariko ngashakisha kubera mwebwe kugira ngo mbagezeho amavuta mushaka, amavuta yabagirira akamaro mugasa neza. Ikindi cya gatatu ni uko ari amavuta adahenze. Amavuta adahenze yayandi rwose uvuga uti ahangaha nanjye najyamo. Hari benshi bavuga bati tuzanira amavuta y'abantu atujye wibuka natwe twibuke tudafite amafaranga menshi ibiki ibintu byinshi. Nuko ndavuga nti rero reka nyabashakire namwe ku buryo buri wese yibonamo, buri wese yihitiramo akavuga ati nkurikije aya mavuta uko bayavuze mfite ubushobozi ubu n'ubu, reka mfataya, reka mfataya, reka mfataya, buri wese yibonemo. Hano ndifuza ko buri wese azajya yibonamo bitewe n'uko bijeye ingana. Rero reka tugende mbereke amavuta ya mbere. Amavuta ya mbere ngaya, amavuta akoze mu buki. Honey smooth skin. Aya mavuta rero ameze ate, aya mavuta akora ate? Aya mavuta ya honey akoze mu buki, atuma uruhu rwiyuburura. Tuvuge wenda wisize amavuta arakwangiza, wisize amavuta adahuye n'uruhu rwawe, hahandi nyine ubona uruhu rwawe rwarapfuye, aya mavuta arongera akakugarurira itoto, hanyuma nanone akanakosora ibyangiritse ku ruhu rwawe. Aya mavuta rero akoze mu buki ni amavuta meza yakugirira akamaro ugasa neza, hanyuma rero ubutaha ukazaba uri kubishimira. Ikindi kandi nakubwira ni uko aya mavuta atuma uruhu rumera nk'urushayininga, ukabona rurasa neza, rufite ubuzima, ukabona rwifitemo amazi ntabwo rwumagaye. Hanyuma nanone atuma uruhu ubona ruri fresh nk'uko nakubwiraga, ukabona ari uruhu rufite ubuzima, ukabona rufite akantu kari kubriyamo ukuntu. Hanyuma rero mva ikindi kiba gisigaye ni ugusa neza nta kindi. Aya mavuta rero ayakoresha ku mubiri wose. Ikindi cy'aya mavuta akoze mu buki ni umweru. Ni umweru, burya nkunda amavuta y'umweru, sinzi impamvu mu byatumye numva nanayaberekana cyo kiri mu cya mbere kuba ari umweru, icya kabiri kuba akoze mu buki. Ubuki ni bwiza, ubuki buromora ahantu hari agasebe, ubuki burafasha nk'uko tubizi, ubuki ni umuti. Rero navuze nti aya mavuta agomba kuyabazanira kugira ngo use neza, kugira ngo umubiri wawe wongere ugarure itoto, wongere uburepare, usubire mbese ube mushyashya. Ntabwo twakwibagirwa yuko ahumura, arahumura bidakabije, arahumura bitica amazuru. Rero niba ushaka ko uruhu rwawe rwongere rukagarura itoto, koresha iyi honey, hanyuma rero ubundi use neza, ubundi ujye utambuka wumva wishimye, wishimye uko umeze. Twagiye ku mavuta ya kabiri. Aya mavuta ya kabiri ni amavuta ya vitamin C.
mu byukuri nago narinzi ko vitamine amavuta ya vitamine C abahunge nenzi ko habaho rosyo ariko bamwe muri mwebwe baramwe bati uzatuzanira amavuta ya vitamine C nuko ndashakisha ndayabona ngaya nayazanye rero aya ni amavuta meza atuma usa neza atuma ucya ariko ntabwo ari ugucya bya bindi ngo ubone ngo umuntu ngo yaritukuje oya ubone ufitemo akantu gasa neza kandi ntabwo ubibonera ku cupa rya mbere akora gahoro kwa kundi agenda yinjira mu mubiri akuvura akosora mbese ukabona ari kugenda akora ariko uko iminsi igenda ishira bifata igihe rero nyuma y'icupa rya mbere nubona bitagukoreye vuba ntuzavuge ngo naraguhangitse ahubwo aya mavuta akora gahoro gahoro agenda akosora yorohera uruhu ikindi kandi uyakoresha nyine nyuma yo gukaraba atuma uruhu rwa rusa neza kuko arimo vitamine C anyuma akanatuma nanone ucya nkuko nabikubwiraga agatuma uruhu ruba ruri soft ukabona hari ukuntu nyine rusa hari ukuntu rwegeranye hari ukuntu ubona biryoheye ijisho aya mavuta rero ya vitamine C ngaya nayo ni ku giciro cyiza nayo rwose afite amakantu kagakureka ka orange kubera ko ari vitamine C kwako inyinshi tuziko ziba zikoze mu macunga rero niyo mpamvu kajya kugiramo akantu ka orange rero vitamine C ngiye aya ni amavuta ya vitamine C noneho rero ngiye kubereka iyindi rosyo ya vitamine C wabyanisha naberetse vitamine C zitandukanye nkuko nababwiraga bamwe bakambwira nta duto yase duhari ese nta ya make yahari nuko rero kuko mba numva nshaka ko buri wese yibonamo ko buri wese asa neza mu bushobozi bwe iyi vitamine C ndayibona maze kuyibona mbona ko ama skin zose skin types zose zikoresha ari uruhu rwumye ruri normal oil skin bibonamo ndavuga oil skin nayo irakora nayo akoraho ndabanireka ngerageze ndebe nzajye mbubwira ibintu nanjye mfitiye gihamye mfite oil skin kandi iri sensible hahandi nshobora gushyiraho akantu bitakundana ijoro rimwe banagize ibihere nanyije fata risque ndavuga nti rero reka nikoreshe iyi vitamine C ndebe nzababwira ibintu koko mfitiye gihamye ubwo nayikoresheje iminsi itatu mu gitondo na nijoro ubwo nayisize inshuro esheshatu nta kibazo skin yanjye yagize numva kanyereye nundakaraba nkumva rwose nta kibazo gihari nuko rero ndayibashimiye iyi vitamine C wayikoresha mbere y'uko wisiga andi mavuta ukoresha hanyuma ufite dry skin ufite oily skin ufite normal skin vitamine C ni nziza kuko irarinda noneho ikanarinda ko usaza imburagihe ntabwo rwose umuntu ukoresha vitamine C ubona uruhu rwe rushaje imburagihe cyangwa rusa nabi oya ntabwo bishoboka ikindi hari ukuntu gakesha mukuru urumva iyo kari gukosora iyo kari kugukorera ku ruhu nyine kari kururepara hari ukuntu gakuraho uruhu rwashaje uruhu rudafite akamaro hakazaho agaskini gasa neza kandi gashyashya nuko rero iyi vitamine C ntabwo ugomba kuyibura mu mavuta yawe mu byo ukoresha byose ku munsi nkuko nababwiraga bitewe n'ubushobozi bwawe akangaka rwose nta muntu utagashobora kuko nta mafaranga make cyane twakomeje nanone rero ukuntu wasa neza ufite uruhu rwumye dry skin hano hari vaseline aka kavaseline njye naragakunze kanditseho yuko gatuma skin igrowinga kandi ni nka vaseline nyine isanzwe ariko nayikundiye yuko ari iy'abantu bafite uruhu rwumye kandi nanone karahumura na kavaseline umva gahumura kari soft
ufite dry skin rwose wayikoresha vaseline yawe ukajya uyisiga mu ntoki ukajya uyisiga umubiri wose no ku birenge hanyuma rero ugasa neza rwose ukagira skin glowing rero iyi vaseline nayo ni ku giciro gito cyane umva nakubwira iki ni ufite dry skin iyi vaseline ntigucika twagiye ku yandi mavuta ya karoti amavuta ya karoti mu busanzwe karoti ni nziza cyane ku ruhu karoti ifitiye akamaro uruhu rwacu karoti irarepara karoti ituma umuntu agira itoto kandi nanone agasa neza aya mavuta ya karoti rero ni meza ku muntu wese wayakoresha kandi ntabwo ahenze ntabwo tuvuge efe yayo ntabwo uyibona nyuma y'iminsi irindwi nyuma y'iminsi icumi biterwa n'uruhu rw'umuntu ariko bifata igihe ku icupa rya mbere ushobora kutabibona neza ariko uko iminsi igenda ishira uko uyakoresha ugenda ubona ko usa neza ukoresha aya mavuta ya karoti hari umuntu uvuga uti ndasa nabi ndabona ntari gucya ndabona akazuba karankubise nkagira igikara gisa nabi nkagira umubiri usa nabi wakoresha karoti rwose ugasa neza kandi ntabwo navuga ko atukuza ngo uratukuye oya atuma ucya ugasa neza ntabwo yangiza uruhu kubera ko akoze mu bimera hanyuma rero duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza twita ku bidufitiye akamaro twita ku bifitiye akamaro uruhu rwacu twita ku bintu bituma dusa neza kuko gusa nabi kugenda usa nabi nta muntu ubishimisha ntabwo byongera confidence mbese wumva buri muntu wese akureba ko usa nabi rero iyo usa neza hari imiryango myinshi bifungura iyo usa neza hari umva hari imbaraga uba wumva wifitemo rero niba utarakora subscribe uyikore ukore like ukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine rero uramutse ukeneye aya mavuta ndabashyiraho nimero cyangwa se uwabishobora akaba yayasanga I Remera munsi ya polifame ku muhanda w'amabuye hari 250 store ihari niho wayasanga ku giciro cyiza murakoze cyane rero naho ubutaha bye